Yes, twongeye kubasuhuza mwe mudahwema kutwereka ko mudukurikiye gatanu kuri gatanu. Nk'ibisanzwe ni Cyuzi papa wacyo, nkaba ndi kumwe n'umukobwa. Mukaba muri kumwe na Diane mukunda cyane. Nk'uko umukobwa mubizi w'Abanyarwanda. Nk'uko mubizi tuba turi kumwe umunsi kundi kuri Umukozi TV. Yeah. Hari story rero ejo bundi wagiye utatubwiye. Hano ngaha kuri TV tubereho kwigisha Abanyarwanda. Ntabwo tubereyeho kubagumura. Kubagumura. No. Tuba turi kubigisha ibintu mutazi hirya no hino Yego, iyo kugira ngo wumva musobanukirwe. Iyo wumvisha ari ingenzi kuri wowe, wowe urabyumva. Wakumva atari ingenzi kuri we ukigendera. Nta kintu bitwaye. Ukareka abantu bakeneye bakabyumva. Hari ibintu abantu nyine, hari ikintu wishoramo kandi mu by'ukuri nyine ari nk'ikintu kibi cyangwa cyakwangiriza ubuzima. Yewe nigize ku nyine nari ndi mu myaka nka 12, ndi mu myaka 12 nyine, hari ukuntu wenda uba ufite inshuti zawe z'abakobwa wenda bafite imico nyine mibi, wenda we utanabizi. Noneho umukobwa nyine wa kundi umukobwa muza mugasomana, buriya abakobwa ibintu byo gusomana nabyo bazabyirinde. Buriya gusomana niho hava irari ryo kugira ngo abakobwa mugirane irari hagati yanyu. Dore ko kandi banabikunda cyane. Barabikunda. Noneho umukobwa aransoma, nimbona ni byiza niba yansoma abandi. Noneho wa wundi wansomye bwa mbere nkananiwe, numva nyine bifirinze, naho we yifitemo ikintu cy'irari nyine, wenda ashaka yarankunze nyine, atangira kunjyana nyine mu mico mibi, atangira nyine kunjyana nabyita ngo basigaye, njye sinari nzi ukuntu babyita, ariko iki gihe ngo basigaye babyita gutingana. Ubwo ni kuko mwari abakobwa, ubwo ni uburezibiyene. Uburezibiyene, ubu ngubu nibwo basigaye babyita. Ariko nyine ntabwo nari mbizi, urumva icyo gihe cy'imyaka 12 ntabwo nari mbizi. Birumvikana. Noneho umukobwa nyine akajya nyikubaho nyine tugahuza igitsina nyine, anyikubaho nambaye imyenda bwa mbere. Wowe? Iyi numva ni byiza, ndavuga ibintu kumva numva ari byiza. Ku munsi wa mbere, bwa kabiri aragaruka, noneho dukuramo imyenda, anyikubaho, mba ndabikunze. Mu myaka ingahe wari ufite? Nari mfite imyaka 12. We ugereranyije yari afite We yari nk'ingahe? afite 16, we yarandutaga. Ayi nka rero. Anyikubaho numva ndabikunze, numva ni byiza, nanjye nkajya ngenda nikuba ku tundi twana two muri karitsiye nyine, tukajya dukubanaho twambaye imyenda. Bikarangira ngagakururira mu nzu, bikajya dukubanye uko numvaga ari byiza, bitangira kunjyamo. Noneho dukora agatsiko, tukajya tubikorana nyine, tukajya dusimbura, tugahora nk'ahantu mu cyumba turi nk'abana nka batanu, tukajya dusimbura dusimbura dusimburana, numva ni byiza, bigenda bimbamo, numva nyine numva ndabikunze nyine, numva nibyo nkunze nyine. Aho ngo ndabareka ngira nk'imyaka 14 gutyo, hano uwo mukobwa wabinjyanyemo aza kujya hanze. Ariko nsigara mbikora. Noneho ngeze mu myaka nka 14, 15, mpita nza kwimuka aho iyo karitsiye. Noneho nkajya mbona udukobwa nkatugirira irari, ndavuga se bino bintu ra nzakomeza kubikora? Ko Icyo gihe se mu myaka yawe 12 wari warigeze uhuraho n'umugabo cyangwa Wapi. nk'umuhungu? Ah ah, wapi, na rimwe twe twarahuyeho nyine. Umva n'uwo mukobwa twaze dutangiye aho abahungu nyine mpita mbanga. Umva akareka nakoze abahungu, wapi, ngize imyaka 15, wapi. Noneho nza guhura muri iyo karitsiye nyine, nibwo naje guhura n'umuhungu, turakundana, tuza kuryamana, numva wapi, numva wapi pe. Ukurikije n'ibyo umwana w'umukobwa yagukoreraga. Numvishije ibyo umukobwa yankoreraga, numva wapi, numva nta kigenda, ndavuga ati ibintu ntakirimo kabisa. Nza kubimubwira, ndamubwira ati reka nkubwire, nari menyereye kwiryamanira n'abakobwa, ntago, wapi kabisa, ntago bikunda wowe nyine. Ngira inama, arambwira ati bino bintu ni bibi, ibiki n'ibiki nyine, bigenda bimvamo gutyo gutyo bimvamo. Ariko mu buzima naravuze ngo kuva byamvamo, naravuze ngo sinakongera kubikora nyine. Ikintu wimenyereje mu buzima bwawe nicyo kikubaho. Nyine ni nacyo ukunda. Byanze bikunze ikintu uhaye umwanya. Uhaye umwanya nicyo kiba. Biragoye rero abantu kuvuga ngo umukobwa ngo ugasoma undi, biriya bintu byo gusomana bwa bakobwa basuzana ngo mwa ukamusoma, biriya bintu usigaye mbitinya. Ubu ngubu hari n'abasigaye bahana amatire langue. Just noneho ubwo dore ko byanahawe, si ubwo navuga ngo intebe, ubu noneho basigaye banabikora ku karubanda. Biriya bintu bagenda bikakwica mu mutwe. Hariya niho hantu hava ubutinganyi, abakobwa musomana, hariya niho hava uburezibiyene. Niho buva. Niho niyo ntandaro. Niyo ntandaro yabyo. Njye narabyiboneye, biriya bintu byo gusomana kw'abakobwa niho hava uburezibiyene, ni ahandi. Kandi iyo wabigiyemo kubivamo birakugora. Biraryoha pe, ni ukuri biraryoha, njye nabikubwira. Ariko se ubundi ko Imana yaremye, ikarema umugabo n'umugore. N'umugore. Ni mu. Njye ntabwo mba niyumvisha uburyo ubundi biriya bintu biba bimeze. Rero se biryoha gute? Uzi noneho iyo uyu mukobwa wana muri kwikubana, uzi umusonga, mana we, byihorere, kumva umusonga neza uragufasha, ukavuga ati: "Ahangaha niho narabuze." None Urumva wamuvaho. None iyo mugiye mu gikorwa nyirizina, bigenda bite? Nyine mwebwe mujyamo mugakubanaho nyine, muba muri gukubanaho pe. Nibyo biryoha cyane, kuko uri kuvuga ngo intoki biki, gushyiramo intoki wapi, undi muri gukubanaho nibyo biryoha. Ese ubwo usa nk'uduha urugero, ubwo mukubanaho ute? Niyo muhuza ibitsina. Gute se? Reka nguhe urugero. Urabona wenda igitsina cy'umuhungu urakireba, n'icy'umukobwa urakireba. Ni gute nge abakobwa babiri babihuza kandi mbona ko biba bitegeranye, nta n'uburyo byakwegerana? Mana, umukobwa umwe aragarama, undi akamujya hejuru, akajya yikwa mukubaho neza ku buryo bari buhuze mu mwobo neza. We nyine ntabwo wabasha kubimenya, ariko neza urimo urakubanaho neza, ukavuga ati: "Cyazi." Maye nka rero. Ukavuga ati: "Ubundi ibi ni byo bintu biryoha, ibindi bintu ujye ubireka." Rero niyo mpamvu abakobwa iriya ngeso bazayireke, ni ukuri. Niho hantu hava imico, niyo uriya muco niho hantu uva ku bakobwa. Biriya bintu bazabicikeho, mwa bakobwa mwe, byo kugenda musomana musomana. Biriya bintu egare bibyara iki? Bibyara uburezibiyeni. Yego. Okay, reka twigarukire wenda ku zindi ngingo tuba dufite nyinshi zo kugira ngo tuganirize abantu cyangwa se tubigishe. Ubundi Dia, iyo wirebye we ku giti cyawe, ubona ari ikihe kintu ni nk'iyihe nama waha abahungu bakunda gusambana cyane? Abahungu bakunda gusambana? Ni se abahungu bababuza gusambana? Erega ntabwo ari abahungu baba bashaka gusambana bonyine, n'abakobwa baba babishaka. Akenshi ubundi abakobwa ni twebwe tujyana abahungu mu gusambana. Niyo mpamvu iyo utavuga ngo ngiye inama abahungu ngo ntibabireke, kandi n'abakobwa nabo babikora. Oya, ntabwo mvuze ngo babireke, ukabyara. Inama nabagira bwo ni uko wenda hari ukuntu ushaka kwirindamo nyine nk'abahungu, kuko abakobwa bo muri iyi minsi basigaye bafite ibyorezo, ntawamenya. Ariko njye nta muhungu nagira inama yo kuvuga ngo nareke gusambana. Ese umuhungu ko ari ikintu abereyeho gusambana? Icyo kintu abereyeho gasambane. Ni ikihe kintu ukunda ubwo hagati aho? Hagati aho ukunda iki? Njyewe? Mu gusambana se? Ese niyo utakunda gusambana ntabwo ubikunda? Ndarengana njye, ntabwo Abantu nsambana. Rero abantu nk'abo ngabo nibo nanga, mwebwe muba musambana cyane. Koko? Oya kasha. Abantu bihunza ibintu byo gusambana baba basamba, baba ari n'indaya ahubwo zimwe mbi. Ni ukuri. Reka Ushaka ubusambana ubwo, kandi njye nyikubona abonye ko uri umusambanyi. Ahubwo njye nakurebye ndavuga ati: "Se mana, wowe ukabyara ko habura hiyamiro kugeza 98, ubu ebyiri zibura ntabwo uzahita usara?" Oya, ntabwo 100 zaruzuye. Ese narasaze? Sindakubwira ubundi ko gusambana bisaza umuntu, man, cyangwa kuba zarabaye nyinshi mburo, zarakubanye nyinshi, ndabwiye ko zisaza. Njye nk'ibyo abantu benshi baba barasaze. Diane, twumvikane, 100 ntabwo zari zageramo. Hoya, zaranarenze. Abantu 100 ubu warabipeveye? Zararenze, kandi koko zarenze. Abana 100? Siko zarenze. Cyangwa wenda hari uburyo wenda umwe yazaga akakubita na retour, akagaruka gutya, ariko ukayibara iyo nshuro. Nise ni urumva niyo yagaruka, urumva bwo 100 zaba, ahubwo umuntu bazaba ziri muri 200 ndamutse twarabibaze. Ku izina ry'Imana, uri igitangaza. Wo ngaho mbwira aho utambeshye, umaze guhura n'abakobwa bangahe? Ndaje mbwire ngo babiri, kandi nabonye kuri indaya. Neza, ndayo bibonerayo. Njye hari igihe mbona umuhungu nkabona ko afite n'irari. Ubu irari ryo ndarifite, kandi no kuritakaza bizagorana. Abahungu rero bagira irari, njyewe nyine ntibabinyereke ako kanya, nibo nkunda, ariko we nabonye ufite irari rya danger. Koko? Ewe umvira ikiraya. Oya, aho ntabwo turi bubyumvikane, kuko unandebye no mu buzima bwanjye kuva nangana gutya mu myaka ndimo, njye ndi imanzi. Uri imanzi? Sha, nta muhungu wapfa kumbeshya ngo ni imanzi. Kubera iki, Diane? Ubwo waba uri imanzi nka papa nyine, nahise nkubeshye ku bahungu b'imanzi. Ntabwo njye nashaka umuhungu w'imanzi. Abahungu b'imanzi ntabwo bazi kurongora. Okay, iyo urimo gukora imibonano mpuzabitsina, ni ikihe kikuryohera? Ikintu kindyohera? Ukavuga ati: "Uyu mutipe rwose ankoreye ibintu birandyoheye," ati: "Nanamujurira nk'inshuro nk'eshatu." Biterwa n'umuntu. Imana, hari umuntu muryamana, bigaterwa n'ukuntu nyine ari wo gukoreramo muri nyine muri gukora sex neza. Sibyo, hari umuntu nyine udapanika, ugutwara buhoro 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 buhoro, ariko hari umuntu ukugiraho agacukura nk'uri gucukura mu mwobo. Yego, ni mu mwobo, ariko ntabwo ari ngombwa ngo ukomeze ucukure neza, unyereke ko ari mu mwobo neza. Ese buriya abakobwa bose baba bataka nuko baba bababaye cyangwa ni ibyishimo? Oya, hari umukobwa, ubundi umukobwa iyo nyine yakwishimiye pe arataka, ariko iyo atakwishimiye ntabwo yataka nyine, aravuga: "Reka ngarame nyine kindongore nigendere." Ese umumaro ubundi wo gutaka ku muhungu ni uwuhe? Iyo umukobwa atatse, nyine aba yumva ko bari kumwe nyine, ari we ari kumukorera neza nyine tu. Nyine umuhungu arishima, ariko iyo utatatse ntabwo yishima. Ase we nta muntu urarongora ngo atake? Kandi imanzi. Uri imanzi nka papa. Oya. Rero Reka okay, ahubwo akenshi na kenshi se njya numva ngo hari abakobwa benshi umva batanavuga kabisa. Nyine abo ngabo umuhungu ntabwo baba bamwishimiye, kuko iyo wishimiye umuhungu urataka pe. None Ibyo se ni reka ibintu ngubaze, Dia, ko wabanye na mama wawe na papa wawe? Kubera ntabwo tujya tubana njyewe. Okay, hari abantu benshi babanye nabo, nanjye nabanye nabo. Narinze mba mukuru numvishe mama wanjye na papa wanjye. Nyine wasanga bararongoranaga nyine wasinziriye. Ndetse nuko bagiye, ubundi iyo bagiye gusambana ababyeyi baraza bakareba ko usinziriye. Wowe mwana uzabicunge neza. Ngiye hari ahantu nigize kurara, hari umugabo n'umugore bafite n'umwana umwe, rumva turarana. Ngiye ntabwo nakundaga gusinzira, bakaza kujya bagiye gusambana bakanza bakaza kureba yuko twasinziriye, nanjye nkisinziriza. Rero then noneho nkiyumvira umutako hariya, nkavuga ati noneho iyo uri kumva abantu bari gusambana, bari ko kundi nyine bari kuniha, mana, uba wumva nawe ubishaka, ugashaka gushyiramo karoti. Mana we, iwe ntuka mana, reka nkubwire, ntabwo nzawongera gukora ikosa ryo kurara mu bantu bakirongorana b'abagore n'abagabo. Nta n'ubwo urwo rugo naruraramo. Uzi umuntu yiri ubu hariyo n'uba wumva wabuze uko ubigenza, hari igiti wahita ujombamo. Rahira. Uzi ukuntu ugenda none wagenda ukagira umusonga hariya hasi, umusonga ukagukubita, ukavuga ati: "Se nta na karoti iri ku ruhande?" Basi ukaba wumva wajya kumubyutsa ukajyaho. Shamva ngiye nihagira umuntu wongera kubinkorera iruhande wa mugore we, nzaza nkubyutse pe. Ntabwo nzashobora kwihangana, ntabwo bizakunda pe. Ariko uzi wowe, uzi kugira ngo iyo niyo yaje agukoraho, araza kuvuga ngo mwasinziriye, akavuga ati: "Basinziriye, twagiye." Kumbe bagiye kwiha akabyizi. Ariko ubu ngubu haje ko umuntu asigaye anicurangira radiyo tu, umuntu yumva ibiri kubera hirya. Mbere ho ni amaradiyo bacurangaga. Ca njye narinze ngira imyaka mfite rwose numvishe mama Utabyumva. wanjye. Nyine wabaga wowe wasinziriye, bakabikora wasinziriye. Ubwo ikintu nashaka kukumvisha ni ukugira ngo mwumvishe ko waba utaka waba udataka, byanze bikunze hari uburyo muba mugomba kubana. Oya, barataka, oya, barataka. We nuko njye na n'ubu ngubu na n'isanzi hari umukecuru nzi ujya utaka y'umusaza mutakije muri karitsiye. Si ko nayo nyine mba n'ubundi natakibishaka cyane, mba nabivuyemo, ariko nta nubwo njye nakirirwa mbishegera, wapi. Dia, urabeshya. Njyewe wapi, ubu ngubu ntabwo mba nkikibishaka, nasi ko mba nabibonye cyane. Kandi ejo bundi warivugiye ngo niba nibuka neza, ati umutipe aramutse aguteye nka crise nakurongore ngo. Nyine nese njyewe nyine urwo rugo Njye rero ndagira ngo umereze impamvu yumvikana y'ibyo ngibyo, umwanya ni uwawe. Nyine ibaze nyine umuhungu, sibyo, umuhungu mujyanye mu cyumba muricaye. Ubundi umuhungu, iyo ngiye nsuye umuhungu, mba nzi yuko ikinzanye ari ukuryamana nawe. None ndaje nje nabyishyizemo, ntabwo turyamanye, uwo muhungu yancika? Uwo Ese muhungu wamugira iki yancika? Ntabwo byakunda. Nakubwiye ko nayijomberamo, siko nakubwiye? Iramutse idahagurutse se? Na ihaguruke cyangwa ntihaguruke, nayijomberamo. Iyo umuhungu naje kumusura, mba nzi yuko tugomba kuryamana. Ni nk'iyihe Icyo nama kiba cyanzanye. Ni nk'iyihe nama wagira abakobwa byibuze bazaza bakorera abahungu kugira ngo nyine imibonano mpuzabitsina igende neza, cyangwa se ubusambanyi? Ubusambanyi bugende. Ni imibonano, tujye tuvuga ibintu mu kinyabupfura. Oya, nyine hari imibonano, hari ukuntu hari abantu rega abana bakiri kuza ko batari kuyumva, ariko ari gusambana nyine bahita bumva ko ari ugusambana. Ibintu bitanu rero, cyangwa vuga ibyo ushaka nyine byatuma umuhungu n'umukobwa bishimirana kiriya gikorwa cy'ubusambanyi cyangwa se cy'imibonano kikagenda neza. Umuhungu nyine uba ugomba kumugusha neza, ukamukorakora. Urumva, ubundi iyo muri mu gikorwa cyo gusomana, byakanga byakunda nawe mwasoma iminota irenze 10 umuhungu atarashyukwa, ntabwo bishoboka. Ubwo muhungu aba arwaye. Icyo ni icya mbere. Cyo umuhungu iyo uri kumukora, wa muntu uri kumukora mu mutwe, atangira kugira ubushagarira. Uri kumva, utangiye niyo watajya kumukora mu bwanwa, niba bufite simbizi, cyangwa utangiye kumukora mu gituza, atangira kugira ubushagarira, agatangira kugushaka. Rero uwo muhungu iyo umukora ibyo byose ntabigire, aba afite ikibazo. Kandi njye ntabwo wancika ibyo byose nabikoze, ntabwo bikunda. Njye naba nagukarishe nta kintu natakoze, ukambwira ngo tugiye tutaryamanye gusa. Ubwo ibyo bintu bibaho, ni hahandi umukobwa ataka ijombamo karoti n'ibiti. Ah, si ibyo bintu bibaho? Bibaho. Kuba karoti. Abakobwa Wowe ushuka abakobwa b'abandi, wowe urabona wafata karoti ugashyira mu gitsina cyawe? Abakobwa barayifata bakayambika agakingirizo, bakayijombamo. Ibyo ni ibintu nzi. Abakobwa bararakaye rega. Shaka numva mwaraka ese Umukobwa- wa munganye mwamushyiramo amacupa? Aho hajyamo icupa se, ukagira ngo karoti ikananirwa kujyamo, none hari ntoya karangiza. Haya, uzi ko buriya abahungu buriya bitera utunyamerika nabo baragowe. Gute rero? Uzi ko Tubwire. iyo bari kujya, njye hari abahungu nka bangaye majije kubona barangiza vuba bitewe n'uko kwitera utunyamerika. Wowe wihereye ubwawe uzi? Njyewe nabo nzi ahubwo. Wihereye? Yego. Noneho ngiye kuvuga abasitari bahita biyimenya. Oya we, naba Neza. Ariko barahari pe, ni ukuri. Barahari ngiye Ku buryo nta n'umuntu utayabasha se? Banazwi cyane, nta n'umunota. Bahita barangiza vuba kubera nyine kwikinisha. Ariko nyine ako twakabara nk'akambere. Iyo abakambere, aka kabiri. Imana. Noneho aka kabiri, kugira ngo izajye guhaguruka warikinishije, biba ari ibibazo. Ako kanya ashyiramo n'amasegonda 3 agahita arangiza. Noneho uwo muntu warikinishije atera inda. Uzi ukuntu inda yifata? Babwire. Uzi ukuntu inda yifata? Umuntu uba warikinishije kuko ahita arangiza ako kanya, nimba ari ikintu, nimba ari umuntu utera inda ikaba yagufata n'uwo nguwo. Niba waba uri mu gihe cyo kudasama, urasama. Umuhungu wikinishije Yampaye inka rero. ku ntanga ziwe z'amasegonda 3, inda atera wazayandika mu bitabo. Ndazi ubwo iyo nda wayemera mwa? Nyine bazi nyine kugira ngo umuhungu azajye kwiyemera biba ari ikibazo. Yibaza amasegonda angahe? Kandi ifata ako kanya ihita ifata. Njye barabimbwiraga nkabihakana, ni ukuri kw'Imana. Ntabwo ari ubwa mbere mbyumvishe nyine ibyo ngibyo. Ntabwo ari ubwa mbere, kuko njye ndabizi neza byose, mba narabigenzuye gutya nkabibona. Umuhungu urangiza vuba inda atera, ntabwo umva, wazandika mu bitabo. Uzi ko utoroshye. Aho kugira ngo azajye kuyemera ati njye amasegonda 3 nteramo inda gute? Ase wowe dia, abaye wowe ubwo kuko wamungani w'uwo muhungu, we wabyemera? Ndetse nabo rega ibyo bari ibintu baba bazi, ntusize ko birengagiza. Umuhungu urangiza vuba atera inda kubi. Ni iyihe nama wamugira ahubwo? Umunama namugira ni uko haje imiti pe.